Iki ni igice cya munani ari nacyo cya nyuma. Abifuza mwese gutanga ibitekerezo mwabitanga ku nomero ikora amasaha 24 iminsi 7 yose ingendanwa regiye kuri satellite za Ruda. Ubu ni yikurikira Nagasaraba 257 78 36 22 ukihamagarira perezida nyaperezidumu Ruda mukuru gatanga igitekerezo n'icyifuzo cyawe n'ikibazo ukagaragaza n'ibisubizo aho biri ngombwa. Murakoze cyane kuri iyo ngingo. Ijambo ni iryanyu. Bari mu manegeka haba mu mitekerezo no mu mikorere birumvikana ba ni bateza n'abaturage ibibazo n'ingaruka zikomeye cyane. Niyo mpamvu mubona rubanda rwagowe mu Rwanda hose ibibazo bateye abanyarwanda n'imivumo yabakurikiranye nago bashobora gutekereza neza. Niyo mpamvu Imana yabaretse bavuga ngo bazi ubwenge bakora ikosa rikomeye cyane basirira abanyarwanda imisoro ku butaka. Ni ikosa rikomeye cyane umuntu muzima ntiyashirira abene gihugu imisoro ku butaka ngo abagire abapangayi abo batware we yigire nyiri butaka yigire landirodi abo batware abene gihugu abo bake neza bakore kudeta kuri gakondo ubutaka n'amazu ayatware bo abagire abapangayi ibyo n'imitungo yose ibanyage yose abagira abapanga ibyose bakajya bakukumba babimushirira mu gaseke mu kigega cye nabo byabaye ku isi yose bazazenguruke kuko ejo hazajya bakuraho n'izuba basindagire muri gereza ngo nimukote izuba n'iryanjye ngenye n'umwuka duhumeka nawo arawubagurisha n'abana bavutse bose muri mituweli system. Yego katubitega maso nyamwanga kumva ntiyanze kubona twe tuzabarinda kubona abona nyiri matwi yumve kandi yumvireho namugiririndi ryiza kandi tuzahure turamba turamba na dukora umuti ahubwo muhagare bwuma muri tayari twe turi tayari muri Ruda turi tayari turiteguye n'abandi bose imbere mu gihugu no mu mahanga abaruda baruda kazi n'abatari abaruda badushigikiye mwese mwitegure muri tayari cyane kurahira turarahira sawa sawa mube tayari twe turi tayari masaha 20 iminsi 7 ku isi yose 28 iminsi 7 twiteguye bingana 600 ku ijana turiteguye koko birumvikana politike nyayo yazanywe n'abaruda itagira imikino ibaga ibibyimba muri politiku kuri kukabiki ukuri ntikwitiranywe n'ikinyoma cyangwa batekinike ni politiki zira itekinike cyiko tucyita cyiko n'igitiyo tucyita igitiyo ntabwo twitiranya ibihangano nuko abaruda dutambuka tumeze dutambuka tutambuka kiruda kiruda kazi tuhagaze bwuma twemye tuhagaze bumetarike. Murakoze cyane mwese abadukurikiye kuri satellite za Ruda ku isi yose migabane yose igize isi ingune nye z'isi yose iyi ni Ruda umuntu kuri satellite za Ruda uri gukomanga yinjira bityo rero dusangira ijambo kubera muri Ruda dusangira ijambo dusangiza n'abandi bose ijambo ntawe tunigana ijambo yaba politike y'igifute haba mu bukungu haba mu bintu by'amateka haba mu mutekano n'umudendezo n'amahoro bya rubanda haba gusigasira abantu n'imitungo yabo nibe ntavogerwa mu Rwanda East Africa na Africa no ku isi yose nta gisate na kimwe tutibandaho mu kwakira umuntu wari wese igitekerezo cye cyose atanga n'icyifuzo n'ikibazo n'igisubizo yakigaragaza nabyo tukabyemera mu nzira yo gukemura ibibazo byugarije abanyarwanda kuko niyo politike ngari yacu y'abaruda n'abaruda kazi no turuda duto tutarafatiranga muntu katwakire abantu bageze ku murongo wo kuri satellite za Ruda bityo rero katuwamwakire yego tubahaye ikaze hano dusuzume ibitagenda byose mu Rwanda hose utabyifuza iyo winze sawure ku ngoma
izanyimika barafinda nange izanyimika barafinda tubahaye ikaze hano dusuzume bitagenda byose mu Rwanda. Wibyinire nka Daudi, wisekere nka Sara, abanyarwanda bari mu kaga, bari mu kangaratete, birumvikana. Tusuzume ibitagenda mu Rwanda, hirya hino turebe ibitagenda, none tubishakira amapine. Tukomeho amapine, tusunikeho kidogo byihute, nabo bitageraho bibagereho ubwo ibyiza. Abo bitageraho tubibagezeho kuko turi abaruda n'abaruda kazi. Twiyemeje gukorera abanyarwanda tutitangiriye itama. Iyi niyo politike nziza nyayo yabuze. Iyo rinze sauri ku ngoma niza turinda nange izanyimika barafinda nange izanyimika muri ruda abantu bazimikwa mu mirimo itandukanye. Barafinda tubahaye ikaze hano dusuzume ibitagenda byose mu Rwanda. Bose tubahaye ikaze dusuzume ibitagenda mu Rwanda. Ntihagire uwivutse amahirwe. Namukeba utabyifuza yego haba kuri social media z'ubwoko zitandukanye, kuri YouTube turahari, kuri Instagram turahari, kuri TikTok turahari, kuri Telegram turahari, WhatsApp, YouTube, Twitter, WhatsApp, nahandi henshi. Barebere kuri TikTok bashira Barafinda Sekikubo Fred 2023, no kuri YouTube, no kuri Telegram, no kuri Facebook, hose social media ndi umwami. Yego wakomeza. Utabyumva ajye yikomereza, ariko ushaka ubumenyi, ubuhanga n'ubunararibonye guturuka ku Uwiteka n'abakecuru, akomeze akurikira ibiganiro by'abaruda n'abaruda kazino turuda duto tutarafatiranga mu n'inshuti zacu z'abatari abaruda batanga ubuhamya bwa nyabwo. Uraseka mu bikome. Tubagirira icyizere cyo gukurikira abaruda n'abaruda kazi mukumva ubwenge n'ubumenyi n'ubunararibonye, inyigisho muri rusange zigisha umuntu agacana ku maso akamenya ubwenge. Imana ikabwira umuruda bigishe ubakore ku munwa bavuge, nibanavuga bavuge neza, inyigisho zituruka ku Uwiteka ubakore ku matwi, nibanumva bumve ibigomba kumva kubera byumvikana, ubakore no ku maso bahumuke barebe ibyabihishe byisha abanyabwenge ibitagenda bifindure. Bityo rero ni muri urwo rwego abaruda twaje gukora no ku mibiri nko ku ntoki z'abantu tukabaha umugisha, ikiganza cy'amahoro mu kirere kikabaha umugisha w'amahoro n'umudendezo n'uburenganzira byuzuye kandi byuzuza ubuziranenge. Yego murakoze kubyakira neza. Kubahangana ubushake barakoze kubyakira neza kandi kubana natwe n'ubushake muri ubushake bw'umuntu n'ukwihitiramo saga hato n'ukwihitiramo nyine. Turi muri demokarasi nziza kandi yihuse yazamwe n'abaruda, demokarasi nya demokarasi turuda duto tutarafata nyayo muntu mu Rwanda, East Africa na Africa no kwesi yose. Yego uraseka mu bikomeye. Bareka bagende Barafinda. Yego bareka bagende kivunga, bareka bagende nibagera ko Yorodani ba azambuke intwari gusa. Azambuka intwari gusa, intwarane zananiwe. Yego
intwari gusa intwarane zatsinzwe zananiwe bareke bagende kivunga nibagenda kurudari izabaraje kuyambuka hanyuma hanyuma ngo ngwiki hazambuka intwari gusa intwarane byazigendekeye gute murakoze cyane namwe abaruda bananiwe bose byashoboka biterwa n'uwo uwiteka yatunze inkoni ngo ni wuri bwambuke inyanzi itukura ni ukuvuga imana ikavuga harambara haragenda ubikwiriye harambara uwiteguye bityo rero abaruda biteguye kera bambariye urugamba kandi barakataje birumvikana cyane murakoze cyane.